gace ntekereza kari aka karindwi niba ntibeshye. Turimo turasoza, ndashaka kuvuga ngo ntabwo iri dini Bibiliya yigisha, iri dini Korowani yigisha, iri dini ryari irya Yesu, iri dini ryari irya Muhammadi, iri dini ryari iry'intumwa zose zababanjirije, ntabwo ryagombaga kugera ku bantu kubera ko bashyizwaga agahato, kubera ko habayeho intambara, kuko habayeho oya. Koko icya mbere Korowani ubwayo muri yo igice cyaho cya kabiri umurongo waho wa 256 ivuga ko nta gahato. Imana yaravuze ngo la ikaraha fi din, nta gahato mu idini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy, ukuri n'ikinyoma birasobanutse. Ubu uzashaka gukurikira ukuri akaza gukurikira, ushaka kuza kurikira inyoma ni uburenganzira bwe, ariko nta gahato. Uno murongo ubwawo muri Korowani ugaragaza ko ntaga abantu bagombaga kumenya idini no kwiyoboka binyuze mu gahato n'intambara no gufosinga, kandi ubwayo igaragaza ko ibyo bintu bitema. Nta nubwo araho gusa, ahubwo inavuga mu gice cyayo cya 76 nesura yitwa Suratul Insan, igice cyitiriwe umuntu. Muri iki gice murongo wa kabiri Imana yaravuze ngo imma hadaynahu sabila imma shakira wa imma kafura. Hari imyaka myinshi cyane yabayeho umuntu atazwi, umuntu atavugwa, hanyuma aho umuntu amariye kuremwa ashyizwe ku isi, Imana ite twamweretse inzira ebyiri, imashakira wa imakafura. Nashaka azayoboke inzira imugeza mu ijuru, nashaka azayobe inzira imujyana kurimbuka mu burenganzira bwe. Icy'ingenzi ni uko intumwa zageze ku bantu kandi zabigishije, abantu banamenye ukuri uko ariko ikinyuma icyo ari cyo. Rero ni imirongo igaragaza yuko nta guhatira abantu kujya muri iyi dini. Niyo mpamvu nibi turimo kuvuga, ntawe turimo kubwira ngo bawe koko ba umusilamu n'uburenganzira bwawe no kutabawe n'uburenganzira bwawe, ariko nibura banze ubyemere ko ari yo dini imwe rukumbi Korowani yigisha na Bibiliya yigisha. Hanyuma icyo numara gukemera kwemera kuba we n'ikindi, ubyemere cyangwa urorere, kuko n'Imana imaze kubivuga ko nta gahato karimo mu kuyemera iyi dini no kuyoboka. Aka gace ka mbere rero kabanze gasobanuke ko iyi dini yageze mu bantu kubera ko ari dini y'Imana, kuko ari dini yigishijwe n'intumwa zose, kuko ari dini yigishijwe n'abahanuzi bose. Naho rero ibyo bavuga ko itagira impuhwe, ndumva itarabushije Bibiliya. Iyo Bibiliya ihorana mu kwaha, ndumva ari nayo yaba yaravuze ibirenze ibyo Korowani yavuze. Ibyo kuva ko Korowani ivuga ko kwica umugabo wubatse wasambanye, kica umugore wubatse wasambanye, ibyo ntago mbihakana. Korowani irabivuga, nayo ntabwo ibihakana kuko irabivuga. Igihe umugabo wubatse afashwe, igihe umugore wubatse afashwe asambana, amategeko y'Imana ategeka ko yicwa. None si ibyo irabyita ko ari uko Korowani itagira impuhwe cyangwa itababarira cyangwa itashyizeho negotiation abantu batinda kuri ibyo? Ibyo nibyo rwose, nta n'ubishidikanya. Ariko mbere yo kumva ko wakondana Korowani ko yavuze ibyo, ngaho banze ukundane Bibiliya, kuko iyo nayo nuko nayo irabyemera ko ariko bigomba kumera. Umugabo cyangwa umugore bafashwe basambana, na Bibiliya yavuze ko bagomba kwicwa. Gusoma mu gitabo cy'Abalewi igice cyaho cya 20 umurongo waho wa 10 uvuga ko uwishe undi nawe agomba kwicwa, uwishe mugenzi we nawe agomba gupfa. Ntabwo ari Korowani bivuga gusa, na Bibiliya irabyemera. Soma igitabo cyo mukuva igice cyaho cya 21 murongo waho wa 12. None se muri Bibiliya nabwo ntago byemera ko naho byanditse kubisomye ukaba ubibonye urakomeza ujye mu nanuse ubihakane nabyo uvuge ko atari byo? Ahubwo iyo ababyari bishyizwe mu bikorwa, iyo ababyari bishyizwe mu ngiro, nibyo byagabanya impfu za buri munsi abatuye si barimo kugenda bahura nazo bapfa uruhongohongo muri iyi minsi ya none. Mu gutegeka kwa kabiri igice cyaho cya 13 murongo waho wa 7 kugeza ku wa 12 bavuga ko ari cyo kizatuma abantu batinya, bakarekeraho ubugizi bwa nabi bwabo. Ko niko birivuga. Ariko uzi umuntu kwica undi azi ko agiye gufungwa, agafungirwa mu nzu atari buze kunyagirwa, akabasha kurya, akabasha kunywa, akabasha kuryama, akaba ari aho gusa adafite uburenganzira bwo gusohoka, ariko ariho mu gihe mugenzi we arimo kuborera mu mwitaka, hanyuma bakamufunga iminsi ngayo aranyango baramurekuye. Impamvu ubwicanyi butajya burangira
na nubu umuntu ajya kwica unda akabimubwira cyangwa ajya gukora iyo mbanziriza mushinga akavuga ati njye nagutema njye nakwica bakamfunga kubera iki azi ko nyine igihano ni ukumufunga kandi hari n'abafunzwe kandi baba batarije umuntu akumva ko icyo nta n'igifungo kirimo igihe yabashije kwihimura ko washaka kwihimura ko kandi mu bintu bitari byo mu bintu bitemewe anyway reka noneho mbabwire sibyo reka mbabwire ko noneho ahubwo bibiliya yanavuze ibirenze ibyo ibyo korowani ivuga bibiliya noneho yanavuze ibirenze ibyo ngibyo yabana bari bagukritika ko korani ngo yashyizeho amategeko nk'ayo ngayo akazi sinzi impamvu niba ari ukutamenya bibiliya niba ari ukutayisoma niba ari ukuyi gushaka kubonera korowani gusa ntabwo nzi impamvu bibiliya yo yavuze ibirenze ibyo ngibyo tumaze gusoma njye wambajije ya 20 abafashwe basamba n'abubatse n'umuntu wishuti nkweretse imirongo muri bibiliya ibihuza neza yuko koko na bibiliya bwayo yemera ko abantu bagomba kwicwa none se nkwereke n'abandi soma mu gitabo cy'abalewi gice cyawe cya 24 murongo wawe wa 16 barakubwira ngo ututse izina ry'imana hazicwa ututse imana agomba gupfa kuko niko bibiliya yemivuze ese korani yagejejeho soma muri matayo gice cyaho cya 15 murongo wa 4 haravuze ngo ututse se cyangwa nyina bamwice yesi bibiliya hano si barabatuka gusa ku bana bakubita imihini n'amashoka n'ibiki byose ba ntago babatuka gusa baranabakubita bakanabica bikarangira soma gutegeka kwa kabiri gice cyaho cya 13 murongo wa 7 wenda usoma ugeze nko kuwa 12 barakubwira ngo uzagushuka gukorera izindi mana utigeze kumenya zitari imana yawe uwo nawe ntazabure kwicwa hari n'abandi benshi nagusomera tubaye dufite iminota nongeye nkibaza ninde mu bantu ba none wumvira imana mwiza kuruta Mose ninde uhari ariko abo bantu bose yarabatwaraga akabajyana fata urugero nk'uko yakoraga nk'uko Uwiteka yamutegetse nyine mu bare w'igice cyawe cya 24 murongo wa 23 rero ko yabatwaraga nyuma y'itorero akajya kubicisha amabuye hari indi mirongo myinshi cyane twasoma mbere ntago ndumva nta wabitindaho ngo ashake kugaragaza ko atari byo kandi byanditse bo abantu rero bagerageze kwemera ko ukuri ari ukuri niba byanditswe bivuga ibi abantu babyemere bumve ko ari ibyo ariko bigomba kugenda bavandimwe rero twafashe umwanya munini w'ikiganiro ariko nagira ngo kuri ibi bintu nibura 30 nkweretse nkubwira ngo ibi ni ibihamya korowani igaragaza ikabihuzaho neza na bibiliya bikagaragaza yuko iyi ari yo dini bibiliya yigisha ko bibiliya yatangiye itubwira ko hari inzira imwe igomba kujyana abantu ku mana itubwira ko mbere ya Yesu ku gihe cya Mose abisirayeli bose bari bafite idini rimwe itubwira ko Yesu nabo bari kumwe nabo bari bafite idini ari naryo Paulo yarwanyaga ibi byose birakwereka ko idini y'ukuri ari idini ya Mose ari idini ya Yesu ari idini ya Isirayeli ari idini yababanjirije iyo dini bibiliya yakweretse ko ari imwe ari yo dini ya Isilamu kuko ibyo yigisha mu miterere mu myigishirize mu mikorere mu buzima bwa buri munsi ni nabyo Korowani yigisha iyo haza kuba hari umwanya twari kuvuga n'ibindi ariko ibi 30 niba wowe ubihakana ukavuga ngo hoya idini ya Isilamu ntabwo ari yo dini bibiliya yigisha idini ya Isilamu ntabwo ari yo dini ya Yesu nabigishwa ngewe nguhaye ibintu 30 nguhi 40 yanditse muri bibiliya no muri korowani ngaho nawe zana ibindi nk'ibyo cyangwa wenda uzana ibiri munsi yabyo uvuge ngo idini ya Yesu nabigishwa biniyi utuzanire n'imirongo hanyuma iryo dini uritwereke ubwo natwe tuzariyoboke iyi ngiyi yari yo mesaje yanjye ya kabiri yo kubwira abantu yuko idini abatuye isi bose bararikiwe ni idini ya Isilamu. Mesaje ya gatatu ngiye kuguha muri aka gace yo ntari butindeho cyane kuko twayivuzeho birambuye mu mirongo myinshi yatambutse ni ukukubwira yuko idini ry'ubukristo
uwo ari we wese waba ari mu idini rya ryo ryose yitwa kare idini rya Gikristo iri dini Yesu ntabwo arizi nta nubwo ari iryo dini Bibiliya yigishije ubanza hari byo nshatse kuvuga ari byo wumvise ndavuze ngo igitabo abakristo bose bo ku isi bagenderaho cyitwa Bibiliya ubwacyo kivugira ko idini ry'ubukristo ryabayeho Yesu atakiri ku isi ahubwo yatangiwe muri Antiyokiya ritangizwa n'uwitwa Pawulo ibyo byanditswe mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa gice cyawo cya 11 umurongo waho wa 26 bivuze ko rero idini Yesu ntarizi so iyo siyo nzira ya Yesu ko Yesu niba kwitwa umukristo ari byo byaba bizajyana umuntu mu ijuru cyangwa ibyo byaba ari byo ari iryo yaba ari idini rizima Yesu yakagombye kuba yari umukristo abigishwa bari kumwe nawe bakagombye kuba abakristo ariko uwo murwanyaga akarwanya n'inzira ye akarwanya n'abamwemeraga kandabica akagira gute niwe waje kuza ahindura inyigisho za Yesu ajya kwigisha aho Yesu yabujije ajya kwigisha mu buryo budasobanutse avango yarose ngo n'umuntu yarose noneho abari ujya gukereye idini ryitwa ubukristo rihe niba ryaraje nyuma ya Yesu ntabwo twakagombye kuba dutekereza na gato yuko yaba ari ryo dini Bibiliya yigisha ikindi nkuko nakomeje kubivuga nuko nanabivuze kandi mu biganiro byacu byatambutse byose Yesu yagiraga idini twabisomye mu Galatiya 1:23 iryo dini ntago rijye rivugwa ntago nta muntu ushaka kuvuga izina ryayo ahubwo bivugira iryo ngiryo ryazanywe na Pawulo muri Antiyokiya nkuko Bibiliya na Kurani bimaze kubivuga rero byemeza ko Yesu yari umusilamu kuko abakristo bo bazwi na Pawulo ntago ari Yesu bose niwe wabahaye Yesu abita ko ari abakristo kandi Yesu we ubwe n'uw'Imana nabyo yigishije abantu twabibonye mu mirongo itandukanye yabwiraga abantu ati mwizere Imana twabibonye mu mirongo itandukanye yuko na nyina yizeraga Imana twabibonye mu mirongo itandukanye yuko yababwiye ati yaremye bwa mbere yaremye umugabo n'umugore Yesu yaje yigisha abantu kumenya Imana ntabwo yigeze azabwira abantu yuko ari we Imana nk'uko abenshi mu bantu bamufata kuri iyi saha ya none muri iyi message ya gatatu nshaka gutambutsa ndagira ngo nongere ngaruke ngira abantu yuko bitwa abakristo bibwira yuko bari mu nzira ya Yesu bari mu idini ya Yesu igitabo bakurikira twabonye kare igitabo kidasobanutse igitabo gitwa Bibiliya sibyo kukibona cyanditseho hari inyuma gusa ku gifuniko ngo Bibiliya ariko imbere nta hantu wamenya ngo Bibiliya ni iki Bibiliya bituruka muri ijambo Bibiliya bisobanuye iki uwo baje bisara kubwira ngo ni ijambo ry'Imana ariko umubajije ngo byanditse he ntabwo yakubwira uko muri Bibiliya mw'imbere nta hantu iryo zina riri nibyo Bibiliya twarabonye ko yatangiye itubwira ko hari amakosa basanze mu bayongereyemo byo twabibonye mu ijambo ry'ibanze muri Bibiliya hitwa mu ikosora tukabona yuko umurongo wa mbere muri Bibiliya waje tubeshya uriya murongo wa mbere utabaho yuko Imana umwuka w'Imana yagenda agenda hejuru yamaze kandi isi n'ijuru bitararimo batwarabonye ko mu gitabo cy'itangiriro gice cyawe cya gatandatu murongo waho wa mbere gukomeza batubwira yuko Imana ifite abana banavuye mu ijuru bakaza kurongora mu isi Imana ikarakara ikaduha imyaka mike yo kubaho kicuza impamvu yaremye abantu kandi nanone bakatubwira yuko Imana iticuza kuko atari umuntu cyangwa atari umwana w'umuntu wakwigira imbere bakakubwira iby'umugore wa Kayini kandi utazi ngo yavuye koko ku isi bwo guhaye makuru ku isi ari hari abantu bane hari Adamu Eva Kayini nabi bakubwiye iby'umugore wa Kayini batakubwiye ngo yavuye iba hari igihe imbere gato kwinjira muri Ezekiyeli gice cyawe cya 12:12 bakakubwira ko Imana yaba yarabwiye umuhanuzi kurya amazira ntoki kandi uko aba wumva ko ibyo bintu nabe koko rwose Imana itatinyuka kubivuga wakwigira imbere bakakubwira ko amateka ya Abiya uzayasanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ido nge nawe akakanya n'undo wari wowe yaseta akaba twakwemeranya ko uwo Ido tutazi uwo ari we tutamenya n'icyo gitabo ahantu giherere nibo bakubwira yuko igitabo cy'umuhanuzi ngama imirimo ya Salomo yose n'ibyo yakoze byose uzabisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Natani muri Bibiliya ukaba utamenya ngo Natani ninde kuko nta urimo ukaba utamenya n'ayo hantu hari igitabo cyitwa Natani uhita umenya ko amateka ya Salomo yose ntayahari
ahubwo bamuzanira ikitwa indirimbo ya Salomo, kabari n'indirimbo koko yuzuyemo gutereta, kibazo ukundi Imana yigisha abantu gutereta niba nta bindi yari yabonaga abantu bakwiye kumenya. Iyo sezerano rishya ryakera ukaryumva mu bintu bimeze gutyo ukaza kwinjira mu isezerano rishya, ari nabwo uhita uhura n'akaga gakomeye cyane ka Bibiliya, aho uwashatse kuduha amakuru ya Yesu ari umwe gusa, ari uwitwa Matayo. Matayo yanditse utuntu dukeya kuri Yesu, Marika araza nawe ahita asubiramo. Ibyo narabigusomeye mu minsi yashize yuko izo nyandiko zose zaje zivuga ibintu bimwe. Luka nawe baraje asubiyemo ibyo banditse n'abavuguruzaho gato. Hanyuma Yohana nawe baraje asubiramo bya bindi abavuguruzaho gato. Abo bose bamaze kwandika inyandiko imwe gusa bagiye basubiramo. Umurongo wa nyuma wo muri Yohana mu gice cy'anyuma baratubwira ngo ibyo Yesu yakoze byose biramutse byanditswe mu bitabo ntago byakwirwa muri isi. Ugahita ubona ko abantu bashatse kuduha amakuru ya Yesu, bakagombye kuduha Matayo wenda kandika bimwe kuri Yesu, Marika kandika ibindi, Yohana kandika ibindi, ariko bose biyandikiye inkuru imwe gusa, arangije badupfunyikiye amazi batubwiye buri. Kandi ibyo bitabo byombi cyangwa bine birangiye, ikibikurikiye gihita kiza kitubwira ko umurongo wacyo wa mbere byakozwe n'umwe rimwe rimwe, batubwira ko hari igitabo koko gihari, icyo ni nacyo twahishwe, ni nacyo abantu benshi batazi usibye basoma kuri nibo bakibonamo, cyitwa Injili cya Yesu, icyo gitabo kirahari kirimo ibya Yesu byose. Hanyuma tubona yuko n'izi evangeli za Matayo, Yohana, Mariko, Luka, ibyo zagiye zandika bagiye bandika bavuguruzanya, cyane cyane ikitwa kuzuka kwa Yesu no gupfa kwe, uhereye mu gupfa kwe bakubwira amagambo ko yavuze ngo Mana ntabara, abandi bati ntago yabivuga kandi aricyo cyamuzanye, akubwira ko ajya gupfa yanyweye inzoga irimo smuruna, abandi bakubwira ko atayinyweye, akubwira ko yapfuye saa sita, abandi bakubwira hari saa tatu, akubwira yuko yahambwe na Yozefu, abandi bati Yozefu na Nikodemu, bageze ku kitwa kuzuka kwe bose nta n'umwe wigeze ahuza n'undi uko iyo nkuru yagenze. Yohana wanakubwira ko ibyo bigenda nyine kuba ngazazuka ntabyo yaranazi. Izo nyandiko zose imaze kuzisoma uhita ubona ko hari ikintu kihishe inyuma y'ibi bintu, noneho bikarushaho kuba agahibuzo iyo bakubwiye ko uyu wagambaniye Yesu yafashe bya bice by'ifeza akabijugunya mu rusengero, yarengeza akagenda akimanika, hanyuma kandi byakozwe n'intumwa bikatubwira ko atabijugunya ahubwo yabiguze misambo. Warangiza ibyo bice ugahita wigira mu mabaro rwa Pawulo yandikiye ibitabo 12, 15 byose agenda yandikira abantu batashya basaba ibyo bazamuzanira, basaba abo bazamwakirira, bagira gute abantu bakabisoma kandi bakishima bagafashwa ngo basomye ijambo ry'Imana. Kumbi ni umuntu wiyandikiye ibarwa yandikiye abandi bantu, kwibaza se abantu bazamenya iby'Imana gute? Kumenya iby'Imana ukurikiye muri Bibiliya, ukurikiye Bibiliya ni ibintu bigoye cyane. Ndetse na gake yabayivuzeho uburyo bavuze Imana ntabwo ari yo Mana Yesu yaje twigisha, ntabwo ari yo Mana korwa nigisha. Nagusomiye iyo mirongo igaragaza yuko ngizani yogosha ikoresheje icyuma cy'igitirano, ngosomera imirongo igaragaza yuko ngo yasangiye na Aburahamu, noneho baje kuyikabiriza bagera naho bavuga yuko ngo yarwanye na yakiranye na Yakobo ngo Yakobo akayirusha imbaraga. Erega ngo ni naho Yakobo yahise ahera aho yitwa Isiraheli. Iyo promotion yo promotinga byaturutse nuko bisomerega mu gitabo cy'itangiriro igice cyawo cya 32 usomurongo wa 23 ugeze ku 29, wumve umurongo haruteye umujinyi uvuga ngo nguhereye none uzitwa Isiraheli kuko wakiranye n'Imana n'abantu ukanesha. Uvuga ngo yakiranyije Imana, akiranye abantu, arabanesha, niyo mpamvu yiswe yuko ari Isiraheli. Ubwo niba Imana ikirana n'umuntu umuntu akayirusha imbaraga, paka kugeza ubwo ngo yaje kumufata ku nyonga yita kuko kubera ko yari yahabye, ubu idini ry'ubukristo ryazakwigisha Imana koko ukayimenya. Niyo mpamvu bayita ubutatu umwanya bakavuga ko nta bitazanacira abantu imanza ari Yesu azazica, mu kanya bakanavuga ko atari nayo yaremye ahubwo ari Yesu yaremye. Bibiliya yaje ipfubye Imana, kandi ndumva ari iyo nama ya kabiri natanze abantu kumenya Imana no kuyisobanukirwa no kumenya, niba atari iyo nama ya mbere navuzeho.
nagusomera imirongo myinshi ariko kubera ko iyi minota nayo irangiye reka ndangirize ku murongo uri muri Matayo igice cyaho cya 19 murongo wa 26 aho Yesu yagaragaza ko Imana ishobora byose ibintu byose ku Mana byoroshye ariko ntabwo Bibiliya yatinze guhakana inyandiko kuko ya Bibiliya yavuze ko ngo Imana ifatanyije n'Abayuda Imana n'Abayuda bafatanyije bananiwe gutsimbura abantu bari mu bibaya kubera iki gihugu Imana ngo yashaka kugiha abakiranutsi bagerageza kugira abantu babimura batsimbura barabatwara ariko abari mu bibaya Imana n'Abayuda bafatanyije bananiwe kuvana aba bantu muri bibaya kubera iki kubera ko ngo bari bafite amagare y'ibyuma bisoma mu gitabo cy'abacamanza igice cyaho cya mbere murongo waho wa 19 niba Yesu avuga ko Imana ishobora byose hanyuma ikabigeza amagare y'ibyuma ayinanira ubwo rwo yaba ari Imana nyabake iyo niyo yari message ya gatatu nashakaga gutanga nashaka guha abantu nuko ntabwo idini ry'ubukristo ari idini ry'Imana nta nubwo Yesu arizi ibyo ni ibya Paulo hanyuma kandi ntabwo iri dini rya kwigisha Imana ya nyayo ngo uzayimenye